umubiri we waratanyuwe, uwanjye we wuzuye, wahindutse ubukene ngo mpinduke ubutunzi bw'ijuru. Kwa yanyijije mwisi y'ubuntu bwe gusa nagabiwe ibiruta ibyo nari nyene byose. Unari ibintu kwene ukeneye kwibwira umunsi ku ukibwira umunsi wawe wose mu byo ukora byose ukabonimo wibwira ibyo. Sinzi uburyo nagusobanurira ngo wumve uburemere yishurirwa uburyo byihutirwa kumenya kwa kaga ufite mu buzima bwawe ari ibyo utekereza. Nuko nta nubwo tubivuga neza naho wabyumvishije ushaka kuba utarabyumvishije, kuko hari ibintu biba byihutirwa kugira ngo bikemurwe vuba vuba nibidakemuka harimo ibura ry'ubuzima biri involving ibura ry'ubuzima. Icyo rero nicyo kibazo, nicyo kibazo, kubera ko ntabwo abantu bazi urugero ikibazo bafite n'ibitekerezo bica muri bo. Reka ne kuvuga ngo byose ni ibyabo, kuko hari ibyo uvoma wumvishije, urumva twirirwa twigaburira ibintu byinshi, hari ibitekerezo byinshi uhaha ibyawe, iby'abandi, ibyashize ahashize uri gutekereza, ibiri kujya mbere ugatekereza ahazaza, mbega tekereza ko utekereza ahashize ukumva ibitekerezo bibi, ukavoma iby'uwo munsi ukabona bibi, wareba imbere ukabona nabwo nta kigenda. Mbega my God, ibintu iyaba hari ubundi buryo nabivugamo ngo wumve mu bintu byose wumvishije uburyo bino binari ingenzi. Okay, reka nongere ngerageze kugufasha. Mu Bakorinto ba kabiri igice cya cumi, urumva umurongo wa gatanu haranditse ngo dukubita hasi. Urabona Pawulo avuga ngo ntitugirire impuhwe, ntidukwiye kugirira impuhwe ibi bintu, nitubigirira impuhwe. Kandi ndagira ngo wite kuri iri jambo dukubita hasi, ntabwo ari Imana ikubita hasi. Dukubita hasi, du ni twebwe, wi twebwe. Sinzi niba ureba ko bino bintu birihutirwa ku buryo nta kintu Imana yabikoraho uretse nk'ibi ndi kuguhishurira mu byo Imana yahishuye ku bijyanye n'ibitekerezo byawe. Tugire icyo tubikora, dukubita hasi makeya n'ikintu cyose kishyira hejuru kurwanya kumenya Imana. Urumva nitwa ubwo tubikora. Akitso dufata mpiri ni du bivuze twebwe dufata mpiri. So biri mu nshingano zanje gufata mpiri bitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomore Kristo. So nari ndi kugisa ku ruhande rumwe ngo gusobanura ibiri mu mutima wawe. Kwanza aho naho bikomere, kuko guhinduka kw'ibitekerezo yawe no guhinduka kwawe, no guhinduka kw'ibikuzengurutse niko bigenda. Kubera ko ubusanzwe ibitekerezo ni imyumvire, ni ibintu beliefs, ibintu bisa naho wemera imbere mu mutima wawe, wizera, wemera, uhagaciro, wahaye icyicaro, byaba ari byo cyangwa atari byo, ariko wowe niko wabyakiriye. Noneho ibyo bitekerezo akaba ariko witekereza.
urumva ibyo iyo myumvira akaba ariko wiyumva akaba ariko witekereza ariko kandi akaba ariko utekereza n'abandi bantu niko babona urumva bigengwa n'icyo kishoro cy'intekereza uko wibona no kwabona abandi bikorera aho ngaho na waba wibeshyera cyangwa babeshyera nyine nuko ngo kuri kubibona ndetse n'isi muri rusange niko buyibona urumva icyo kintu Nuvuga ngo ni ikintu gikomeye cyane ko gitegeka uko wibona kigategeka uko ubona abandi kigategeka uko ubona isi yawe Iki ni ikintu dukwiye twese gukangukira tukamenya Kano neo mu buryo tubibonamo sibyo iyo turi kureba ibitekerezo tubibona mu mashusho y'amagambo tubibona mu mashusho cyangwa se mu magambo nuvuga ngo tuba tureba amashusho cyangwa twumva twibuka amagambo iryo jambo rikaba riribi cyangwa se ukaburi kureba ishusho nuvuga ngo nuko ngo ikibitekerezo bikora muri rusange mwumva icyo nicyo kintu gikomeye icyo ni ikintu gikomeye bakundwa sinzi ubundi buryo nasobanura ndizera umwuka w'Imana gufasha kugira ngo usobanukirwe uburemere bw'ibi bintu kandi asengera buri wese kugira ngo abyumve kandi abisingire okay koko ibi ni ibintu bikomeye cyane bikomeye pe now so dufata miri so ninde ukwiye kugufatira miri ibitekerezo mu mutima wawe ni wowe ni ukuvuga ngo ibyo nta wundi muntu ufite inshingano kugeza ubwo ijambo rikuje riguhishuriye nyamara ni wowe ufite ubushobozi bwo gufata ibitekerezo mu mutima wawe kubera iki rero kubera iki reka ngusobanureho gakeya ibintu bimwe by'ingenzi ntekerezo ukeneye kumenya mu bushakashatsi mu bijyanye n'ibitekerezo buvuga yuko umuntu agira ibitekerezo hagati ya 60,000 n'65,000 rikumva icyo kintu 60,000 n'65,000 aravuga 65 abandi bavuga 60 uko byabiri kose uri kumva ko biri hejuru y'ibihumbi nibigera ku 60,000 gaho nawe ibitekereze 60,000 naga ari 600 ku munsi wowe ngo ugire ibitekerezo bigucamo 60,000 kuzamura uranyumvira none wumva ikintu ikibazo si ibyo bitekereze 60 kuko ari byinshi oya ahubwo ikikwiye twese kutubyutsa aho twari turyamye tukabanza tugakangukaho nuko 75% z'ibyo bitekerezo biba ari ibitekerezo biri negative ibitekerezo bibi cyangwa se njyahabi nsubiremo ngo 65% y'ibyo bitekerezo 65% ni ibitekerezo byijimye ibitekerezo bikwica ibitekerezo bikwica you know abantu birirwa barwana na satani nguwo satani mugendana none ibitekerezo cyose kirwanya ukuri kuko ukuri nago gukorera mu mwijima na negativite ubwo ushaka ko bigenda gute Yesu yabwiye Petero yumvisha afite igitekerezo nk'icyo cyumwijima mbwira ngo regango we kugiye Yerusalemu ko yaravuze ibyo kugiye Yerusalemu ngo abambwe akazuka Petero aravuga ati ibintu byo kubambwa ibintu byo gupfa aranje aravuga ngo mwami ntabwo ukwiye kujyayo kujya Yerusalemu yewe ubwo ni Petero wamugiraga inama yumva igitekerezo cye muri Petero aravuga ati ati subira inyuma Satani kuko ibyo utekereza ari ibitekerezo by'abantu si iby'Imana ibitekerezo by'abantu biri negative byaguye abyita Satani ngo Satani abantu bagendana ariko ikintu gitangaje ni iki 75% y'ibyo bitekerezo ndavuze ngo n'umwijima ni ibitekerezo njyahabi niko ubushakashatsi bwerekana ariko kandi kibabaje kurushaho ikiri concerning kurushaho ikigo ikibabaje kurushaho nuko ibyo bitekerezo biri negative 95% y'ibyo bitekerezo biri negative ubwo no kuvuga ni ibitekerezo biri negative ari 75%
95% y'ibyo 75% ni ibitekerezo byisubiramo biri repetitive. Bivuze iki? Bivuze ngo nibyo wahinduye meditation yawe ya buri munsi, nibyo biri kure mu buzima uri guca mu munsi kuwundi. Niba ujya wibaza ariko kucyumuna abantu beza bahura n'ibi cyangwa abantu babi bahura n'ibi, ni ukubera ko imbere muri subconscious mind yawe hari uruganda ruri gukomeza guproduza, gukomeza gutanga umusaruro w'ibiri kukuzengurukamo. Uri kwibaza ngo kubera iki uruganda rukomeje kujya rusohora amaji ameze gutya? Ni ukubera ko ari byo washyizemo, nibyo biri kuko urumva uruganda rwo rukomeza rugakora. Ari kuvuga ngo imbere muri wowe bintu bitangaje mu bitekerezo bigize umuntu nakwatekereza ku munsi, kandi ubwo tuvuze ku munsi, ubwo ku munsi ukurikiraho ni ibindi 65. None ikibabaje urumva ibyo 65, 25 bikaba ari ibitekerezo biri negative bibi. Noneho 95 y'ibyo bitekerezo byo bihora byisubiramo, se repetitive, byo byisubizamo, bihora utekereza mu buryo bwijimye gutyo. Ibyo bikakuremera ubuzima bumeze nk'uko utekereza, kuko umuntu atekereza ari aribyo abona, nikabona abandi bantu nakabona isi ye, ni nako bimugendekera. Rero sinzi niba wumvishije icyo kintu. Ibi rero biteye ikibazo gikomeye ariko kandi. So Paulo aratwigisha aravuga ati no, ibi ntabwo ari ibintu byo kugirira impuhwe cyangwa gutinda. Dufate mpiri ibitekerezo mu mitima byose, dukanguke tube conscient y'ibi bitekerezo biri guca mu mitima yacu, kuko nibyo biri kugenda uko ubuzima bwacu bugenda. Ese twarabyemereye? Twabihaye ama bibwiye tuti rwose mukomerezaho, nibyo dushaka se? Nese we nagureya mu buzima bwawe ukavuga utari ibi bintu kuki bimeze gutyo? Ari kuvuga ngo impamvu bimeze gutyo bifite uruganda, bifite aho bikomoka, ngo kandi bikomoka hanze yawe, bikomoka imbere muri wowe burya. Niyo utabyitayeho hari ibitekerezo biba bikuzenguruka mu buce cy'iyo munsi muri wowe, muri background by'umwijima, bihora bikurura ibyo bintu ubona. Aho usuzuma ibintu twigaburira amanywa, twigaburira ijoro, twigaburira iminsi yose, none bijyaye. Iyo wumvishije amagambo mabi n'ibigambo bibi byose bikubita mu matwi bikamanukira imbere bikibika, ibyo bintu byose biragenda bigahora byizengurutse. I'm telling you, abantu benshi icyo bazira wabona wagishakiye ahandi. Na Satani wirirwa urwanda na nguwo Satani rero ntiwigeze unamenya ko n'uburyo bwo kudiringana nabyo kubikemura. Intambara iri mu bitekerezo. Intambara iri mu bitekerezo mwa bantu b'Imana. Intambara iri mu bitekerezo. Niba uri umukozi ukora ahantu, ikibazo si, you see, ni nacyo gituma ibyo ukora byose. Nicyo gituma nkwereka watsinda mu byo ukora byose. Watsinda. Niba uri umunyeshuri, ibitekerezo by'umwijima bikuzenguruka, nicyo kibazo ufite ku isomo rya ryo ryose ritsinda umuntu. Iyo ryagutsinze rikubikamo ubwoba yuko utarishobora. Noneho icyo kintu kaba ari cyo gihora kizenguruka muri wowe 95%. Noneho kikazenguruka utabizi, kikajya kirukana kwemeranya nawe yuko ushobora kuritsinda. Uri kumva urwo ni urugero. Uwo ni umunyeshuri ucuruza, nawe nuko. Umubyeyi nuko. Abarezi, imirimo yose dukora, involvement mu buzima bwacu bwa buri munsi, ibyo tubamo bya buri munsi, byose bishingiye ku bwoko bw'ibitekerezo bituzengurukamo. Pawulo aravuga ngo dufate mpiri, twihutire gucakira bino bintu. Nitutabifata mpiri bizakomeza byitegembye bitubyarira umusaruro mubi. Duhore turira tuvuge Mana uzaza ryari udutabare, kandi tubwire iti mukanguke mubifate mpiri, kuko hari ukuri namaze kubabwira. Icyo mufite ni icyo muri cyo, icyo mwahawe muri Kristo Yesu. Ni nayo mpamvu kumenya ukuri ari ngombwa. Ni nayo mpamvu aha ukuri kubera igitangaza avuga ngo muzamenya ukuri nikurangiza kuba bature. Kuko nanone ibyo bitekerezo se urabifata miri bisimbuzwa iki? Yavuze ngo tubigomora Kristo mu yandi magambo, bisimbuzwa ibitekerezo byiza by'ubumana bituruka mu kuri dutura kuva muri Kristo Yesu. Shalom.
ubukene ngo mpinduke ubutunzi.